Hello friends and family, this is Patience TV show. Nk'ibisanzwe iki gitondo rero mbyutse mvuga ngo reka ngere hanze mbereke uko byifashe iwacu. So get ready, hanyuma mbereke ukuntu iki gitondo habyutse hameze. Haraciye igihe kirekire ariko ubu ngubu ndabona ibintu birimo biragenda neza. Dore nguko uko byifashe iwacu, twagize snow muri iki gitondo. Ubu twebwe turi saa 2 n'iminota, ndumva mu Rwanda babaye nko mu masaa 10 gutyo. Dore noneho snow yabaye nyinshi, hahandi n'amamodoka yarengewe. Hahandi n'amamodoka yarengewe, n'amamodoka yabuze uko bigenda. Undorere hahandi imodoka uyikoraho urutoki rugaheramo, abibona maze murebe ibintu byifashe. Uratambuka ibintu gusa, ikintu bitandukaniye iyo snow yaguye ntabwo hari ubukonje nk'ubwo nari nsanzwe numva. So rero urumva ko harimo itandukaniro. Ubanza snow iyo irimo kumanuka gutya ubukonje bugenda bwigabanya. Ariko igihe nta snow ihari, my dear friend, harakonja, intoki zigakonja, nawe ukibura. Ubu mu minsi iri imbere ibi biti byacu mubona bisa nkaho byumye biraba bisa neza. Utambuka uvuga ati dore rwose igiti ntabwo mwambonye utubuto twanjye, ubundi nkigira gute nkikomereza. Kamatembereze, ngira ngo hano mumaze kuhamenyera, maze iminsi mpabereka, aha ukuntu byifashe. Dore nguko uko byifashe, murahabona. Njye rwose ndahatembera nkigenderera, hahandi hose nabacishije muri video y'ubushize ni ahangaha. Dore ukuntu habaye, dore amamodoka. Kandi uyu munsi uburyo iteganyabihe yatubwiye ko snow iraza kugwa ari nyinshi. Uyu munsi nta bantu bari buze kuza gusohoka mu nzu. Ibaze aho ngenda simbone ubu kira kaburimbo. Muranyihanganira biracyari bishya kuri njyewe, ariko gake ibintu ni neza. Dore handi hose naberetse, dore ukuntu habaye. Ngayo nguko, wumve ngo ngiye nambaye ga imwe, ukundi kuboko nta ga iriho. Ariko my dear friend, nta bukonje rwose, nta bukonje, meze neza, ndi gutamburiya. Cyo cya kindi rero bavuga ngo, ibyo byandi bavuga ngo mahanga arahanda. Ariko uyu munsi wose ni uku turi bwirirwe tumeze. Dore amazu ukuntu yabaye, amazu nayo yatangiye kugerwaho snow. Hariya hejuru, hariya hose ni snow zagiye zimanuka zijyaho. Biriya bikuta, ku bikuta bigiye bigizwe n'amatafari, ziriya ni snow n'amatafari. Nanjye ndibahisha n'amategura. Reba cya cyokezo cyacu ejo bundi tuzatangira gukoresha. Reba ukuntu cyabaye, murakibona nacyo ukuntu cyabaye, cyuzuyeho za snow. Ngaho rero tekereza, nimba iyi snow ari agakeya katangiye kugwa, uribwira ko mu mwanya uri imbere biraba bimeze bite? Muratekereza ko mu mwanya uri imbere biraba byifashe bite? Biraba bikomeye. Rero ndavuze nti reka mbanze nsohoke mbasangize video muri abantu banjye. Ikintu cyose nabizi ko mpita mbereka uko byifashe. Ngayo nguko nuko byifashe. Dore amamodoka yose ukuntu yabaye. Mu kanya harabahuzuriranye, nta muntu urabasha kugira gute gutambuka.
nta muntu urabutambuka, biraba bikomeye, biraba bimeze nabi. Dore ahandi utwara ikirahure rwose kikahurirwa, kandi aka ngaka nagatangira mutagira ngo ni ikigize gute, mutagira ngo ni isoza, ntabwo ari isoza. Kambereke no mu muhanda nabwo mwirebere, dore gukomeza ukuntu hameze, aho imodoka zirimo guca. My friend, hey, hano byakomeye. Uyu munsi hararya umwana ufite nyina, hararya umugabo ufite umugore, hararya umuhungu ufite mushiki we. Nuko bimeze. Abasiribateri babinaha ndabakomeje. Dore umuhanda, dore umuhanda. Nta modoka n'imwe irimo gutambagira, dore iriya yo ndabona yigize genda. Ni imwe ihari, nabwo wanzingije iwacu. Let me see. No, he's not. Rero ngaho mukomeze mugubwe neza, ndabakunda cyane. Please komeza ukore comment, share, subscribe, like, untera inkunga. Ndi kumwe namwe nkuko mpora mbabwira, ntacyo ntazabagezaho kereka icyo ntashoboye. Naho mu byo nshoboye, I will try my best kubereka ubuzima bwaha. Ku bantu bashyashya bitegura kuza muri Amerika, bazaba bagize amahirwe bazaza muri summer. Ariko na winter iyo haguye za snow ntago ari habi. Iyo haguye za snow ntago ari habi rwose. Ngayo nguko abandi babifungiranye mu mazu iwacu, iwacu bari mu nzu. Ntago rero basohoka n'umwana. Ngayo nguko. Anyway guys, ndabakunda, ibihe byiza, mukomeze mudutere inkunga uko mushobojwe. Yari Patience TV show nk'ibisanzwe. Ndabakunda, amahoro y'Imana bane namwe, muhahe muronke, mukomeze mugwize ikiruta byose. Twese Imana ikomeze ihire ibiganza byacu. Hi guys, our friend and family. Hano rero ikintu dukora, buri wese yiharurira imodoka. Nk'iyi ni yacu, urabyikorera, ntabyo gufite abantu babikora. Ubwo iyi nirangira turaza no kurinda. Iyo ni ya famille nawe ni ya famille. Ubwo rero urumva ko bitoroshye, bindi tuvuga ngo baradukorera. Hano urabyikorera, wanagutunze, wabura icyo ukora se, wabura icyo ukora ukayigendamo gutya. Ariko si uyigenzemo gutyo wareba neza ibirahure. Ubwo ni ukuva ku ya mbere ujya ku ya kabiri. Ngero bwa mbere nkibitangira najyaga ngira gutya n'intoki, nkagira ngo birava, kumbe ntibivaho. Aho iyi tugiye gukoresha nonaha, igiye kujya. Ubwo rero dear friend, dore n'aha ngaha hose ko byifashe, washyiramo ikirenge kigatebera cyaburiramo. Ngayo nguko rero, iyi niyo tugiye gufasha, niyo mpamvu aho twaherera. Bwiza, mukomeze mukore comment, like, share. Ubundi ahandi mbagezeho iyi winter yacu. Ndabakunda.